Yes, reka dutangiye mwese mbifuriza ibihe byiza mwese mudukurikirana kuri YouTube channel yacu hano hose TV. Komeza kugubwa neza aho uherereye ahariho hose yaba hano mu gihugu cy'u Rwanda, yaba ku mugabane wa Afrika, yaba ku mugabane wa Burayi, umugabane wa Amerika, umugabane wa Aziya ndetse n'umugabane wa Europe n'indi migabane igiye itandukanye. Yes, reka rero tuzamuke n'andi makuru menshi cyane, amakuru menshi cyane ari mu ikipe ya Rayon Sports. Ikipe ya Rayon Sports irimo kwitegura umukino mpuzamahanga wa CAF Confederation Cup, aho igomba kwakirwamo n'ikipe ya Al Hilal Benghazi, ikakirwamo hano i Kigali kuri Kigali Pele Stadium ku isaha y'isaa 12 ku munsi w'ejo ku cyumweru ku itariki 24. Yes, rero muri ikipe ya Rayon Sports harimo amakuru menshi cyane, harimo amakuru menshi cyane. Hari abakinnyi ba Rayon Sports batangiye kuvugwa ko badahari cyangwa se bavuye muri camp. Hakaba ni byagiye bitangazwa n'impuza amashyirahamwe y'umupira w'amaguru hano muri Afurika bita CAF. Hari byagiye bitangazwa ndetse hari nibyo umutoza Yemen Zerifani yagiye atangaza ku munsi weje mu kiganiro n'itangazamakuru, aho hari akuru ofisi ya Rayon Sports ndetse hari na kapiteni Rwatubyaye, hari byo yagiye atangariza itangazamakuru cyangwa se agenda atangariza abakunzi ba Rayon Sports. Hari ibyo umuvugizi cyangwa se umuvugizi w'agateganyo, twakwita umuvugizi w'agateganyo rwose ushinzwe communication mu ikipe ya Rayon Sports, ibyo yagiye atangaza, ibyo byose n'andi makuru ari muri iyi kipe igiye guhura n'ikipe ya Al Hilal Benghazi, ibyo byose tugiye kubiva imuzi n'imuzingo. Wowe icyo ngusaba, tera agatebe cyangwa se ongera volume, comeka ekuteri mu gutwi, aho waba udukurikirana uhereye hose. Aya ni amakuru menshi cyane kandi arimo mu ikipe ya Rayon Sports. Yes, reka rero ntangirire kuri iri tangazo rya CAF, impuza amashyirahamwe y'umupira w'amaguru hano muri Afurika bita CAF, yagiye itangaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye nyuma yuko iyi kipe ya Al Hilal Benghazi yandikiye CAF isaba ko umukino wayo izakiramo ikipe ya Rayon Sports ku itariki 24 z'ukwacyenda kuri iki cyumweru ku isaha y'isaa 12. Yandikiye impuza amashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF isaba ko uyu mukino izakiramo Rayon Sports igomba kuba yawakira nta mufana. Ibyo bintu yagiye itanga fact nk'uko twagiye tubakorera inkuru zatambutse, twagiye tubabwira ko bishoboka ko iyi kipe yahabwa uburenganzira ikakira nta mufana. Abantu bakurikirana hano hose TV twari twabakoreye inkuru tubabwira ko birashoboka ko iyi kipe yasubizwa mu byifuzo byayo ikabasha kuba yakwakira ikipe ya Rayon Sports nta mufana. Ibyo ngibyo twagiye rero tubibatangariza, ariko noneho kuri uyu munsi, kuri uyu mugoroba, ku isaha y'isambiri zishyira isaa 3 nibwo CAF yabashije kuba yasubiza iyi kipe. Natwe nk'abanyamakuru cyangwa se nk'ababirebera hafi umupira w'amaguru hano mu Rwanda twahise tubimenya. Rero bagize bati itangaza ikipe ya Rayon Sports nayo yahise bitangaza, ariko twari twamaze kubigira official ku mbuga nkoranyambaga zacu, ariko ikipe ya Rayon Sports yagize yanditse ngo itangazo impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF online yatwandikiye imenyesha yemeza ko ubusabe bwa Al Hilal Benghazi bwo kuzakira umukino ubanza wa CAF Confederation Cup nta mufana uhari. Ibyo nibyo ikipe ya Rayon Sports yagiye itangaza. Yongera ivuga ati ikipe ibasezeranyije ko kuzakora ibishoboka byose ko ibahe ibyishimo nubwo mutazaba muhari, ariko tuzaba turi kumwe namwe ku mutima. Ibyo rero nibyo ikipe ya Rayon Sports yagiye itangaza kuri Twitter cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zayo zigiye zitandukanye, ariko abagiye bakurikirana hano hose TV twagiye tubibatangaza tubabwira ko impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF yabashije guha umugisha icyifuzo cya Al Hilal cyo kwakira ikipe ya Rayon Sports nta mufana. Ngibyo rero ubu ngubu ni ukuvuga ngo nta kindi twarenzaho, ni ukuvuga ngo umukino w'ejo natwe nk'itangazamakuru turacyarimo gushaka ibyangombwa kugira ngo tuzabashe kuba twawukurikirana tugende tubagezaho 5-5. Kuvuga ngo rero nta mufana wemewe kuri Kigali Pele Stadium ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 12. Yes, ngayo rero ayo ni na amwe mu makuru atari meza tubashije kuba twaheraho. Reka tuzamuke n'amakuru ari mu ikipe ya Rayon Sports, byinshi byagiye bitangazwa ku munsi w'ejo
byinshi byagiye bivugwa harimo abavuze ngo mitima y'Isaake abagiye bavuga ngo iraguha haji yese reka tubive imuzi n'imuzingo amasegonda atanu tugaruke mu kanya gato cyane Yes, reka rero tubagezeho ibi ikubiye mu itangazo ryagiye rijya hanze ariko ryibanga. Itangazo ryibanga rwose utabasha kubonesha imboni zawe bitewe nuko tutabikugejejeho ntago wapfa kwibona. Rwango rero amakuru ari mu ikipe ya Rayon Sports byagiye bivugwa ku munsi wejo ko uwo bita Mitima Isaake umudefanseri rwose Mitima Isaake hamwe n'uwo bita Iraguha Haji ko bavuye muri kampu y'ikipe ya Rayon Sports. Ibyo ngibyo ndagira ngo nkubwire ko nibihuha akenshi dukunda kubivuga ngo ni igihuha cyambaye ubusa ariko icyo ni igihuha Mitima Isaake ndetse n'uwo bita Iraguha Haji bameze neza bari mu myitozo kuri uyu munsi imyitozo ya nyuma irakorwa mu gitondo ikorwa na nimugoroba murabizi ko guhera kuwa gatatu kugeza kuri uyu wa gatandatu nta mufana wari wemewe kugira ngo akurikirane imyitozo y'ikipe ya Rayon Sports Nukuvuga ngo umutoza Emmanuel Zerifani yatangaje ko nta mufana nta munyamakuru wemeye gukurikirana imyitozo ya Rayon Sports usibye abakinnyi na staff ye nibo babemerewe gukoresha imyitozo nta mufana wemeye hariya mu nzove amakuru rero ibihuha byagiye bijya hanze bigiye bitandukanye bavuga ko uwo bita Mitima Isaake uwo bita Iraguha Haji ari bamwe mu bakinnyi bashobora kuba bashwanye n'umutoza ariko ibyo ngibyo n'ibihuha kuko amakuru agera kuri Hano Hose TV nuko aba bakinnyi bombi uko ari babiri bameze neza barimo barakorana imyitozo hamwe n'abandi bose uko ari 25 Impamvu tubabwiye ko hari abakinnyi 25 bari mu myitozo nuko hari n'ikindi gihuha cyagiye kivugwa ko uwo bita Youssef Ragbi ndetse n'uwo bita Mugadamu ari bamwe mu bakinnyi batazakinishwa kuri iyi match. Reka mbakurireho urujijo niba uri umukunzi w'imikino hano mu Rwanda niba uri umukunzi wa Rayon Sports ukurikirana ikipe ya Rayon Sports nuko uwo bita Mugadamu ameze neza cyane ahubwo n'ikibuga azakibanzamo bizaterwa nuko umutoza azamugirira icyizere ariko uwo bita Mugadamu n'umwe mu bakinnyi bameze neza cyane mu myitozo bameze neza cyane kubera ko impamvu ni iki impamvu nuko yaturutse bavuye muri mu gihugu cya Libya hariya i Benghazi hari akabazo gatoya yagize k'imvune ariko ako ngako rwose nta kibazo kararangiye ahubwo umukinnyi ufite ikibazo ushobora kutazakina uyu mukino ubanza ikipe ya Al-Hilal izakiramo ikipe ya Rayon Sports nuko nuwo bita Youssef Ragbi reka tubakureho urujijo kuri Youssef Ragbi ni ukuvuga ngo uwe ntago azaboneka kuri uyu mukino ahubwo Mugadamu niwe uzaboneka Mugadamu ameze neza cyane ahubwo Youssef Ragbi niwe utazaboneka kuri uyu mukino ariko ntibibuze ko batarimo gukora imyitozo barimo barakora imyitozo kimwe n'abandi barimo barakora imyitozo nta kibazo ahubwo ariko ikibazo cya Youssef Ragbi nuko yagize ikibazo cy'umugongo ariko ntagarakira neza ku buryo ikipe cyangwa se umutoza Emmanuel Zerifani yafata disque yo kumushyiramo ahubwo Mugadamu ameze neza cyane ngo ukuriho urujijo nta gihindutse kuri uyu kuri iki cyumweru ku itariki 24 ubwo ikipe ya Rayon Sports izabikina na Al-Hilal y'i Benghazi azaba abanzamo Yes ngibyo rero ibya Iraguha Haji Mitima Isaake Youssef Ragbi ndetse n'uwo bita Mugadamu ayo niyo makuru nabasha kuba naguha muri kano kanya shirimungenge kuko abo bakinnyi bose barahari usibye Youssef Ragbi utazakina uyu mukino ubanza yeseka tuzamuke rero n'andi makuru ibyo umutoza Emmanuel Zerifani yagiye atangaza mu nshamake ibyo yagiye atangaza mu itangazamakuru ubwo ikiganiro n'itangazamakuru cyakozwe ku munsi w'ejo bagiye bakurikirana ibiganiro cyangwa se ibyo twagiye tubagezaho ku munsi w'ejo nuko Emmanuel Zerifani yagiye atangariza itangazamakuru aravuga ati ni ishema ku Rwanda si ishema rya Rayon Sports gusa ubwo ngubwo abanyamakuru bari bamubajije ku bijyanye Rayon Sports nijya mu matsinda ubundi bizaba bimeze ese birashoboka yatangaje avuga ati rero ni ishema ku Rwanda si ishema rya Rayon Sports gusa nubwo nahura n'ikipe y'iwacu muri Tunisia naba
mparanira ishema y'u Rwanda niko mu mupira ubundi bigenda niyo mpamvu nifuza ko abanyarwanda bose bashyira hamwe tugaharanira kugera ku ntego yo kujya mu matsinda ngibyo rero ibyo umutoza Yemen Zerifani yagiye atangariza itangazamakuru mu ncamake duciyemo gake cyane ariko yaje kubazwa hari umunyamakuru umwe wagiye umubaza ikibazo aramubaza se umunyamakuru umwe yagiye amubaza ati ese uwo bita Iragwa haje ko bivugwa ko yavuye muri kampu ese urabivuga iki umutoza Yemen Zerifani yaje kugenda asubiza avuga ati ibyo ngibyo ni ibihuha ubwo no gushaka promike kugira ngo abakinnyi banjye bacikemo ibice ariko umukinnyi ubita Iragwa haje ameze neza kandi ari kumwe n'abandi mu myitozo ndetse no muri kampu ngibyo rero ibyo mutoza Yemen Zerifani mu ncamake yagiye atangariza itangazamakuru agenda avugira abakunzi ba Rayon Sports ababwira ati haba hari umufana haba nta mufana uhari icyo twiteguye nuko nubundi byashobokaga tuzakina nta mufana uhari ahubwo na avantage kuko twebwe tuzaba dukinira mu rugo cyane ko nubundi bari gukinira muri Libya hariya Ibengazi hari umufana wa Al Hilal ndetse nta mufana wa Rayon Sports uhari ubwo rero murumva ko na avantage ku ikipe ya Rayon Sports nibyo umutoza Yemen Zerifani yagiye atangaza yeseka tuzamuka rero nibyo rwatubyaye yagiye atangaza mu ncamake twihutisha cyane rwatubyaye Abdul yagiye abazwa n'itangazamakuru ari bamubaza bati ese urumwe mu bakinnyi bakinye ikipe ya Rayon Sports kandi urumwe mu bakinnyi bakinye amatsinda aheruka ugera no muri kimwe cya kane byakuviriyemo kujya mu makipe akomeye yo muri Amerika agiye atandukanye ibyo ngibyo urahi icyizere ki abakunzi ba Rayon Sports cyangwa se abakunzi b'imikino hano mu Rwanda uwo bita rwatubyaye Abdul yagiye asubiza ibyinshi bigiye bitandukanye nk'uko mwagiye mukurikirana interview ye nagiye mbatangariza kuri hano Hose TV ariko mu ncamake yagiye atangaza avuga ati twebwe turiteguye umutoza yadushyizeho igitsure ariko ni igitsure cyiza twebwe nta pressure dufite cyane ko pressure y'abafana nta ihari ahubwo twebwe ubwacu dufite pressure dufite n'agahigo ko kuba twakarifiya ikipe ya Rayon Sports kugira ngo twongere tuyisubize mu matsinda nk'uko yahageze Rwatubyaye Abdul kapiteni wa Rayon Sports yagiye atangaza avuga ati mu by'ukuri twebwe turiteguye ku ruhande rw'umutoza yatwigishije amayeri menshi cyane agiye atandukanye atubwira ko kandi tugomba gukina nk'abakinira hanze y'igihugu ahubwo tukumva ko turimo guharanira ishema ry'u Rwanda n'ishema ry'umureyo ibyo rero mu ncamake ibyo Rwatubyaye Abdul yagiye atangaza atangariza itangazamakuru ndetse anagenera ubutumwa abakunzi ba Rayon Sports Yesi reka tuzamuke rero nibyo umuvugizi w'agateganyo wo twakwitanga bo Robin ni umuvugizi w'agateganyo kuko niwe ushinzwe iyo bita communication mu ikipe ya Rayon Sports ngabo Robin yagiye atangaza ibintu byinshi nk'itangazamakuru twagiye tumubaza ese wowe uravuga iki ku ikipe ya Rayon Sports amahirwe ku ikipe ya Rayon Sports ifite ni ayahe ari akantu kamwe yagiye arasa ikipe ya PFC agenda yikomoza avuga ati n'ubundi indege ntizima indege yacu yo n'ubundi izahora igenda izima duparika izima twongera dukina twongera tugaruka ikazima ahubwo twebwe dutandukanye na za kipe na za kipe zo hakugiye iyo ngiyo zihora ziharanira shampiyona kamashire maka interview gatoya cyane ubundi mugakurikire ubundi tugaruke mu kanya gato cyane inzozi za Rayon Sports ubwayo hari abantu bajye bavuga ngo kugira ngo umuhanga w'ikintu ntabwo ugikora rimwe ugisubiramo ukagisubiramo ku buryo bagero bakabikwitirira bikabibyawe ubu Rayon Sports iramutse yikarifiye mu matsinda bijyaba bivuga ngo ikipe ya Rayon Sports yari nimenyereye amarushanwa ya CAF yari ndiyo mu matsinda shampiyona y'u Rwanda twaje tuyifata nk'inzira yo kwitegura kuzigira mu matsinda umwaka utaha mu gihe cyo wenda hari abandi hano intego ihora ari shampiyona ndayitwara induru zikaba muri shampiyona twebwe ubwo twaba tumaze kukarifiya izina rya Rayon Sports nibibe gusa ngo ni ikipe y'imbere mu gihugu ikaba ari ikipe ku ruhande rwa Afurika Yes ngibyo rero ngibyo ibyo ngabo Europeni yagiye atangariza itangazamakuru agenera ubutumwa abakeba ba Rayon Sports ubwo harimo izo zape ubwo harimo APRFC ndetse na Kiyovu Sports ndetse na Gasogi United nizo numvishije bavuga ko arizo
arizo kipe zinkeba kuri Rayon Sports. Yose ngibyo rero ibyo ngaba Robin yagiye atangaza na gace gatoya cyane katarenze umunota umwe tubashije kuba twabatangariza kuko interview yose ya ngaba Robin niba uyishaka usubire ku nkuru twagiye tubatangariza twagiye tubashyirira kuri hano hose uyikurikirane neza cyane ukurikire interview yose. Yose ngibyo rero ibiri mu kipe ya Rayon Sports. Ngibyo ibiri mu ikipe ya Rayon Sports irimo kwitegura ikipe ya Al Hilal y'Ibengazi. Ngibyo ibyo ngaba Robin yagiye atangaza mutoza Yemen Zirfan amakuru ari mu ikipe ya Rayon Sports kuri uyu munsi nkuko tugenda tubiyatangariza. Nuko imyitozo irakomeje ku isaha y'isaa 2 iraba itangiye ndetse no ku mugoroba ku isaha y'isaa 9 n'igice iraba ikomeza. Nuko ngo rero iyo myitozo irawikoro nta mufana wemerewe kwireba nta munyamakuru ndetse n'umuyobozi uwo ari wese ntago yemerewe gukandagira hariya mu nzove. Yes, ikipe rero ya Al Hilal y'Ibengazi nayo harimo amakuru menshi cyane agiye atandukanye ku mugoroba yagiye ikora imyitozo igiye itandukanye hariya kuri Kigali Pele Stadium ari naho izakirira ikipe ya Rayon Sports. Nyuma yo guhagarika ko nta mufana wemewe kuri Kigali Pele Stadium yakomeje imyitozo ku mugoroba twagiye tubona amafoto agiye atandukanye ndetse n'akavideo gato cyane. Umutekano ni wose kuri ekipe ahantu irimo kuba hariya mu mujyi rwose hafi ya Marioti ni ibintu bigoye cyane kugira ngo uzanabafoture ni ibintu bigoye cyane. Hari bamwe mu ba sportifs bagiye batandukanye bagiye bandika ibintu bigiye bitandukanye. Hari bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports bagiye bandika ibintu bigiye bitandukanye. Harimo babaca umugani mu Kinyarwanda ngo nguvura ngo umuntu ijisho akarigukanurira. Uwo ni umugani nyarwanda ntago ari twe twawuciye. Bishatse kuvuga ngo ikipe ya Rayon Sports yageze muri Libya hariya Ibengazi yanga gutera forufe. Ibyarashobokaga nk'uko umuyobozi wa Rayon Sports yagiye abidutangariza nk'itangazamakuru baravuga bati ntago dutera forufe ikipe ifite ibibazo ikipe iri mu gahinda ikipe ifite abantu bayo bishwe n'ibiza cyangwa se bagizweho n'ingaruka n'ibiza biri muri Libya. Reka twe kwitera forufe dushake uburyo twakina umukino tushaka ahandi twawukinira. Byarashobokaga ko ikipe ya Al Hilal y'Ibengazi yaterwa forufe ariko ubuyobozi bwa Rayon Sports bufata umwanzuro buravuga buti reka tushake ukuntu twakubafatirana twe kubasonga ahubwo dushaka hano twakinira umukino bemeza kuzabera kuri Kigali Pele Stadium hano mu Rwanda ariko birangiye ikipe yigaritse yanga ko hazamo umufana muri stade. Ngibyo uko ikipe yabigenje ubwo nyine ni kwa kundi nyine uvura umuntu ijisho yarangiza akarigukanura cyangwa se ukavura umuntu yarangiza akaguhemukira cyangwa se ukagirira neza umuntu akaguhemukira. Ngibyo rero ngibyo ikipe ya Al Hilal y'Ibengazi ibyo yakoze nta mufana wemeye ariko ku itariki 30 z'ukwa 9 ikipe ya Rayon Sports izongera yakire iyi kipe ya Al Hilal y'Ibengazi umufana noneho agomba kuba yakubise yuzi amakuru tumwe kugenda dukurura nuko itike bashobora kuzayishyira ku 5,000 aho waba uherereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda ku itariki 30 uzaba uhabaye ikipe ya Rayon Sports ijya mu matsinda uhibereye nawe ubyirebera yongera kwandika andi mateka. Yese reka dusoreza aha ngaha tubabwiye ati chao tubashimire cyane mwese mudukurikirana cyane kuri hano Hose TV. Wowe ukurikiranye iyi nkuru ukaba utarakanda subscribe kanda subscribe rwose wemeze kuri ako kazogera ubundi tujye tubana warakanze subscribe njye nkugeza aya makuru utasanga ahandi ariko warakanze subscribe kuko ni inkunga ikomeye cyane. Reka nsoreze kumufatanyabikorwa cyangwa se umusponsor wa hano Hose TV ni company ikomeye cyane company nziza cyane bayita Mango 4G internet nziza cyane hano mu Rwanda waba uri umunyamahanga waba ukorera mu gihugu cyo hanze y'u Rwanda ukaba winjiye hano mu gihugu cy'u Rwanda waba uri umunyarwanda uri hano mu gihugu cy'u Rwanda shaka internet ya Mango 4G shaka simukadi ya Mango 4G ubundi ukoreshe internet nziza cyane ya Mango 4G ubundi ujye ubasha kwa prodinga ukoreshe imbuga nkoranyambaga zose kuri internet nziza ya Mango 4G
Reka mashiremo kano ga promosiyo ubundi ugakurikirana neza cyane aho wabuhereye hose baraguha simukadi y'ubuntu baguhe na njiga 10 z'ubuntu ku mukiriya ugiye gutunga simukadi bwa mbere byiyumvire ubundi ciao ciao wayase wayase Yetena mango Umuvuduko mw'ikoranabuhanga uragusaba gukoresha internet ya Mango 4G. Yes, ntucikwe n'aya mahirwe kuko ubu umukiriya mushya ari guhabwa gigabyte 10 zimara ukwezi ku buntu. Ikaze mwisi yabihebe muvuduko wa internet ntagereranywa kandi ihendutse kuruta izindi mu Rwanda. Mango 4G. Ganisha bya Mango 4G rikwegereye uhabwe SIM card ya 4G na gigabyte 10 za internet zimara ukwezi ku buntu. Ipromosiyo iri gutangwa hose mu gihugu. Ikitonderwa, ipromosiyo ni y'abakiriya Bashya ku murongo wa Mango 4G. Ku bindi bisobanuro, hamagara umurongo utishyurwa 2550 cyangwa usura urubuga rwa Mango 4G akadomo rwa Mango 4G. Truly 4G Network. Yetena Mango.